commence à m'énerver jusqu'à ce point. Merci. Ijoro rimwe twaraye ngondore tugeza saa 11 za mu gitondo. Twaranwe kumvikana ku bintu bimwe. Muzaba hehe ahanga hatuzinjizamwe abangana iki uyu mutwe uzayoborwa nande bizagenda bite. Tugeze saa 11 za mu gitondo twaranwe kumvikana Bagosora ati ubundi bwo turarara amajoro y'iki turarushywa n'iki ko ingoma bihumbi nta mututsi uzakandagira mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda aratubwira twari bato turi abasore batoya ubwo imijinyi irazamuka turamubwira tuti ni hahandi genda ufate imbunda natwe dufate imbunda nushaka duhera hano turwane tukwereke ko icyo gisirikare tuzakibamo Jenerali Dallaire abona turaterana amagambo azayiruka ati hari iki ati habaye iki turamusobanurira atoke ubwo ariko murumva ni mu kwa gatatu 94 murumva ko ibyo bateguraga nyine byarumvikanaga itariki ya 4 kwa 7 genocide irangiye twisanze dufite abasirikare baba XFR batagira ingano benshi cyane umunsi wa mbere bari nka 800 bahagiye gucaho iminsi ne bamaze kuba 1500 ndibuka abitwa abandi ibwami koronel ndibwami uwo ni je wamwikuriye muri plafo kimisagara yambaye ibituraka suti by'umutuku urumva bamaze kwica abantu arahunza buzaho ajya muri plafo arasangayo abo yicaga bihishe bati dore koronera ari hano tumukurayo araza ntabwo hashize kabiri yagiye gakwa mara y'iminsi mike agaruka ari chef d'état major wa gendarmerie aradutegeka aratuyobora turayoboka iyo period iyo ngiyo nizo actions zigaragaza ko byanze bikunze nyuma ya genocide u Rwanda rwomba kubakwa niyo ya determinize ku Rwanda rubaho cyangwa rutabaho ujya kwemera CND ni ukuvuga ngo bari bazi ko inkotanyi zije zikajya muri iriya batima zikajya mu mashambure kuko yari nk'ihoteli zikajya mbese mu nzu noneho bakazaza bakazenguruka inzu cyangwa bakayitega mine bakayirimbura niko babyumvaga ku buryo masirikare 600 bahageze mu gitondo of course barahageze bo bazunguruka CND barara bacukura imyobo mu gitondo bari bamaze kugera mu myobo yabo bamaze kugera mu myobo wa wundi wavugiraga kuri radio witwa Kantano abumva radio rero yigenga RTLM kuri wa gatandatu itariki ya 4 z'ukwezi kwa gatandatu 1994 turabashuhuje mwese tubifuriza amahoro n'ubwo inyenzi inkotanyi zo zitayashaka n'abazishyigikiye aribo ba Museveni yaraje araza aje kureba inkotanyi arahagera aje kureba inyenzi we nta nubwo yavuga inkotanyi yavugaga inyenzi yaraje ati ndashaka kureba abakuru b'inyenzi bamwereka ubundi Jenerali Karamba amugeza kwa Jenerali Kayonga aramureba amwereka imyobo ati imyobo muzayisubiza ku murindi ati muzayisubizayo mbese kubwe ni nkaho n'ubundi ntabwo twari twaje mu mishyikirano cyangwa se kuzuza gahunda yo kubana n'abandi mu gihugu arongera atararara ati mbega Habyarimana yaba ikigo ryiye ati zaraye zicukura bukeye ziri mu myobo ati ubuse zizahava kandi ubwo arabwira nde arabwira abakomanda bayoboye n'izo ngabo ubwo ariko nibikwereka ko ibyo twarimo byose abari bakomeye cyane muri system ya genocide ntabwo babyemeraga na gato u Rwanda rero kuva rwabibwamo amacakubiri nka politike izayobora igihugu cyacu
imyaka myinshi cyane guhera mu gihe cyo 1924 na ukazu kageza muri 1994 nuko uvuga ko u Rwanda nk'igihugu rwari ruhanganye na genocide ideology ya genocide yagombaga byanze bikunze kuzavamo genocide kubera ko niyo yari politique umunsi baciyemo abanyarwanda bice bakoresheje ibyo babona bishobora kubatandukanya kuko nta society nimwe kwisi ushobora kuburamo icyatandukanya abantu ushatse kugishingiraho kugira ngo bari cyubakiraho politique yacyo yewe no mu rugo rwawe ushatse abana bawe wavuga uti uyu n'uyu ntabwo basa ushatse kugira ikibatandukanya wakibona ariko mu Rwanda guhera muri iyo myaka ya 20 politike yo gutandukanya abantu kubavangura kugira ngo bayoborwe cyangwa bayoboke kuva ku gihe ingabo z'u Rwanda zakurwagaho mu gihugu hakaza ingabo z'abanyekongo gutegeka u Rwanda hakagira amoko agabanya abantu muri identity akandikwa bigakomeza za 57 bikaza kuri amategeko ya bagitera bikaza kuri za 59 abantu bahunga 63 abantu bapfa gutyo 73 90 buri gihe aho bishakiye na ya mateka yakuraga abantu aho bari batuye za Ruhengeri bakabajyana kuri Bwana Sese muri Nyamata muri Bugesera ayo yose na amateka ya genocide yagendaga yiyubaka ariko yagombaga kugira igihe ikavamo genocide nkuko yabaye nta kuntu u Rwanda rwari kubikira kuko niyo yari politiki yagenderwagaho ariko ikibabaje nuko abayitangiye bagamije gucamo abanyarwanda kugira ngo bashobore kubayobora noneho abanyarwanda bwite bize bafite ubwenge bahawe igihugu ari icyabo bayifashe bakumva ko ari yo politiki igomba kuyobora igihugu aho ngaho niho ikibazo cya mbere gikomeye cyane kiri ibyo abanyamahanga wabyumva ariko ibyo umunyarwanda uzi aho u Rwanda rwavuye kuko u Rwanda birazwi ko cyari igihugu kiremye ntabwo ari igihugu cyaremekanyijwe ni igihugu cyaremwe n'abanyarwanda barakirwanira bose uko bangana barakidefanda kiba igihugu abazungu basanga ari igihugu gifite umuco gifite ururimi rumwe kimeze neza ibindi byose byo kwitwaza ngo revolution ngo iki nta revolution nta na reform nimwe ya society justifying a genocide ushobora kugira reform mu gihugu without recourse to genocide genocide ntabwo ari option mu kintu icyo ari cyo cyose n'icyaha cyangwa se ivangura ariko nuko nguko u Rwanda rwakomeje nuko rwakomeje abantu bakumva ngo they are doing the right thing bakumva ko ibyo bakora ari ukuri abayobozi bakumva ko iryo vangura n'itoteza ari ukuri bakumva abantu kuba dehumanizing umuntu gutesha umuntu agaciro no kumwe mu burenganzira bwe haba ku gihugu haba no ku bikenewe mu gihugu bakumva ko ibyo bakora ari right nuko genocide ya ideology yica abantu kubayikorerwa kubavangurwa barabica mu mutwe bakabica mentally psychologically bakanabica physically ariko batarapfa physically bagomba babanza kubica mu mutwe ku buryo iyo bagukoreye inabi uzi nawe kuri umuntu wateshejwe agaciro urabyemera ukumva ko ari kugomba kumera nkuko kamera yabivuze kubakura iwabo kavukire muri Ruhengeri bakagutwara inyamata muri Sese iyo uhageze uzi ngo umututsi wumva ko ariko bigomba kumera kandi ukabyakira ukabyemera ukumva ko nta kibazo kirimo
genocide no kwibanze kwica abantu mu mutwe psychologically physically bakazaba bapfa yewe nabandi baturage basanzwe iyo ari umuturage utari targeted utari muri wa category yicwa yabonye abandi bakorerwa nk'ibyo haba mu mashuri haba mu ivangura muri buri kintu cyose we yumva ko abakorerwa biriya nubundi niko bagomba kumera niko byabaye niko bimeze bakabyemera gutyo niyo mpamvu batabaza niyo mpamvu hatagira uhaguruka ngo abaze ngo ariko kubera icyaba ngabo bamera gutyo nuko system ugende kajya mu bantu ikabica mu mitwe icyo rero nicyo gihe cyose u Rwanda rwanyuze mu kuva ideology ya genocide muri za 50 ukaza muri za 60 70 90 94 nuko uvuga ko iyo politique iba yaremejwe yarabaye legitimate iri legitimized n'amategeko ku buryo nta kigomba kuyihindura icyashobora gushaka kuyicara inginga cyavamo genocide nuko ngoko u Rwanda rwari rwubatse hakubitiraho ko u Rwanda abaruyoboye ku buryo barukenesheje ugasanga igihugu n'abayobozi baba elite n'ingabo bibashyigikiye hagati nta kintu gihari nk'ibindi bihugu usanga bifite ubutegetsi bufite the middle class economy bukagira n'abaturage mu Rwanda n'abategetsi bakomeye nta kindi gihari hagati mpaka hasi na abaturage batindihaye umuturage ukeneshejwe utindihaye haba no mu mitekerereze ku buryo kumushumuriza ngo genda wicuyu urabona iki genda wicuyu umwanzi wawe n'uyu nta gutekereza so urebye the structure ya economy yacu uko ari imeze kugeza 94 nta cyabuzaga abantu kwicana niyo mpamvu byari byoroshye kubona intera hamwe kuri buri musozi wose abantu bakaba bapfa so iyo politiki rero niyo RPF yaje gucara inginga haza ari ideologies ebyiri zitandukanye ideology ya RPF yaje ari ideology yo kuvuga ngo no dushobora kubaka igihugu twese cy'abanyarwanda duhuriyeho gitera imbere kibanye neza gifite ubumwe gica ubuhunzi n'ibindi byinshi cyane ihangana na ideology yo kuvuga ngo no mwebwe nta mwanya mufite mu gihugu umututsi agomba kugenerwa uko abayeho akicwa gihashakiye akavutswa uburenganzira bwe gihashakiwe nibyo ngibyo nta yindi option ihari ari nayo mpamvu kugera muri 90 ntambara itangira RPA twabwirwaga ko umwanzi uko yabaye defined umwanzi ni guverinoma ya Habyarimana n'ingabo ze ziyishyigikiye mu kwica abantu no kubabuza uburenganzira bwabo niyo government machinery ibuza abantu uburenganzira bwabo niwo mwanzi ntabwo umwanzi yigeza aba ubwoko runaka ariko iyo mukurikiye neza mu mateka mu byanditse mu byavugwaga leta ya Habyarimana iyo byari kategoriko umwanzi ni umututsi umwanzi w'u Rwanda ni umututsi yaba uri mu nkotanyi yaba uri ahariho hose mu Rwanda umuturage uri Rusizi umuturage uri Nyamasheke uri Karongi ni umwanzi umututsi ni umwanzi ari nayo mpamvu igihe RPF yateraga muri 90 mu minsi nk'ibiri tatu Habyarimana yakoze yakinamico yaho barashe amasasu muri uyu mujyi hose bavuga ko inyanzi zageze muri Kigali bati abatutsi ubwo ari urwitwazo rw'uko bagomba kwica abatutsi barishwe nyine iryo joro baricwa ndetse anabikoresha no kugira ngo atabarwe n'abandi n'ubundi bashyigikiye iyo politiki abafaransa bari bafite kampani ebyiri zabaga muri Centrafrica baraziteruye barazizana uwo mwanya zigera hano ababirigi nabo bazana ingabo zabo
ubwozo byose zitangira guhangana na RPA ubwo ibibaye ya consolidation ya genocide ideology nubundi yayitangiye kuva mbere RPA yakomeje kurwana urugamba ari kurwana urugamba ireba igihugu ireba kubaka igihugu ibyo nibyo bavugaga ngo nyenzi zateye ngo umwanzi no mututsi wateye wagize gute byose ni no kwibeshya kubera ko identity ya RPA itera yari identity y'abanyarwanda bose RPA ijya gutera ntabwo yavanguye kuvuga ngo ihagarare ku mupaka ngo umututsi injira utere ngo utari umututsi ntiwinjire ntabwo ariko byagenze ku buryo urebye no muri hierarchy ukareba no mu ngabo za RPA usanga abanyarwanda bose bari barimo kuko abanyarwanda bari mu Bugande icyo gihe bari abanyarwanda b'ingeri zose hari abari baragiye gupagasa hari abahingaga mu byayi hari abahingaga mu makawa hari abimukira bari baragiyeyo bari bose baragiye mu ngabo twese duhurira mu ngabo z'icyo gihugu mukuza twarazanye nk'abanyarwanda icyari kiduhuje na ideologi imwe n'imitekerereze imwe ntabwo twari dutandukanye iyo umuntu ashaka gukoresha kuvangura muri RPA akoresheje ibyo bakoreshaga ubuhutu bututsi washoboraga no kubikora muri RPA washoboraga kubikora ariko ntabwo ariko byari bimeze so genocide ideology rero uko iteye ni nka kanseri niko imeze igenda yiyubaka imyaka 34 irenga mu Rwanda hano yari imaze kuba ikigugu ku buryo yagombaga gukwira igihugu cyose igakwira nk'umubiri wose nyine nk'uko kansa ibikora RPA rero yahanganye niyo ngenga ya genocide mu ntambara mu myaka ine yose y'intambara yarwanye yahanganye n'ingengabitekerezo ya genocide wareba RPF uko ibyo yakoraga byose uhereye no ku ndirimbo za RPF ba Maria Yohana arahari urebye indirimbo yahoraga yaririmbaga iz'ubumwe bw'inyabutatu bw'abanyarwanda yewe n'iriya y'insinzi yaririmbye mu 92 cyangwa 93 byose usanga mu Rwanda muri RPA yararebaga u Rwanda nk'igihugu bikareba u Rwanda nk'igihugu bikajya mu mitwe y'abantu bakabyumva ariko urebye ku ruhande rwa guverinoma yakoraga genocide haba itangazamakuru haba indirimbo zabo usibye baba ikindi kuririmba neza gusa bagacuranga inanga iryoshye ariko amagambo ukumva arakujomba mu mutima nta kindi kandi ari abahanga cyane ni ukuvuga ko bari barabaye perfect mu bintu byose ari abanyamakuru ba Kantano barabaye perfect ku buryo nka Kantano ari umunyamakuru wakifuje kugira kuri radiyo yawe ukuntu yahamagariraga abantu kwica kandi akabikora mu buryo wumva ko umuturage byanze bikunze agomba kwitabira kwica ikindi yaririmba indirimbo ye ku buryo igomba kumvikana neza umuntu akamenya ko agomba kwica byanze bikunze zara ideology rero zitandukanye zidafite aho zihuriye zidafite aho zihuriye na hamwe nihuse rero RPA kugeza 91 habaye imishyikirano kandi kumva ko igomba kuyitabira habaye imishyikirano Goma imishyikirano Sere muri Congo imishyikirano Badolite muri Congo imishyikirano Mwanza muri Tanzania byinshi cyane habaye no guhura n'abanyarwanda batandukanye 92 imishyikirano itangiye n'amashyaka menshi avutse hano RPF yahuye n'abanyamashyaka hano i Bujumbura yahuye n'abanyamashyaka i Buruseli ikigamijwe ari ugushyira hamwe ibitekerezo kugira ngo ibitekerezo ari byo biyobora igihugu
abantu bagiye hamwe yewe n'igihe RP yagize imbaraga zikomeye cyane nk'icyenda na kabiri igihe tugera ibyumba RP yari ifite imbaraga zikomeye zishobora guhitamo intambara kugera ku butegetsi byarashobokaga ibyo Kabera yavugaga abantu bishwe 93 buri ahari mu kwezi kwa kabiri cyangwa kwa mbere turabyibuka igihe abantu bari mu mishyikirano Arusha yaratangiye Habyarimana atangira kwica abantu Bugesera yica abantu Kibirira barabica biriya yavugaga yabibonaga ari umwana ariko hapfuye abantu benshi Bugesera hapfa abantu benshi Kibirira ukibaza abantu bari mu mishyikirano icyatuma wica abantu ni ukuvuga ko iyo leta yo ntabwo yigeze n'umunsi n'umwe yemera ko abantu baganira ngo bumvikane babe bayobora igihugu neza icyo gihe nibwo nyakubahwa perezida wa Repubulika yatanze order RPA iratera kugira ngo Habyarimana yemere kongera gusubira mu mishyikirano ari nabwo RPA yagiraga hano shorongi agira shorongi kugira shorongi ni ukuvuga ko no mu ijoro rimwe RPA yagombaga kugera mu mujyi kuko nta hantu na hamwe FAR yari igishobora guhagarara imbere ya RPA imbaraga zari zihari ariko RPA yemera gusubira ku murindi ibirometero 90 subira ku murindi mu birindiro byayo ndibuka iryo joro nyakubahwa perezida wa Repubulika yandikiye aba nye politiki ba RPA babagarusha muri negotiations amapage nkane yose abasobanurira impamvu RPA yemeye gusubira inyuma iyo message ni gihe wayitumaga na signora wayohererezaga undi signora twagiraga umusirikare Arusha uri kuri signal uvugana n'abasirikare bacu utumizo message amapage nkane cyangwa 5 asobanura impamvu iyo nibutse neza message zarimo kwari ukubabwira ngo yes dushobora kurwana tugatsinda twanabishobora twafata leta ariko ntabwo aricyo kigamijwe inyungu ziri mu gukomeza kumvikana n'abandi ni izingizi akabereka uburyo muri mu mishyikirano turi kumwe na PSD na PL ngira ngo naye modeli icyo gihe n'izindi n'andi mashyaka akabumvisha akavuga ati dufite abandi banyarwanda bumva iyi gahunda turimo mureka ariyo dupasiyoninga abantu bacu barabyumva abasirikare barabyumva ndetse dutangira no kujya mu mishyikirano muri detaye z'imishyikirano z'uko abantu bazabana tujya muri detaye abasirikare bagahura bakaza ahitwa Ngondore bakazanwa na General Darer muri Gicumbi tugahura tukiga uburyo tuzabana ku ruhande rwa RPA twe twumvaga ko koko bizashoboka twumvaga ko bizakunda ko bizashoboka ko ingabo zabana ko amasezerano yarusha azashyirwa mu bikorwa ku buryo hari n'igihe basabye abumva batazashobora kujya mu ngabo duhuriyeho twese bashaka kuzavamo bakabivuga nuko byari bimeze ariko hakaba impungenge zari zihari kubera ko abo basirikare twahuraga Ngondore wabonaga bari mu bice bitandukanye hari abo wabonaga ukabona bari modere tukuntu ukumva basa naho babyemera ariko hari n'abavugaga bati ntabwo bishoboka ijoro rimwe twaraye Ngondore tugeza saa 11 za mu gitondo twarananiwe kumvikana ku bintu bimwe muzaba hehe ahangaha tuzinjizamo abangana iki uyu mutwe uzayoborwa nande bizagenda bite tugeze saa 11 za mu gitondo twananiwe kumvikana bagosora ati ubundi bwo turarara amajoro y'iki turarushywa n'iki ko ingoma 1000 nta mututsi uzakandagira mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda aratubwira twari bato turi abasore batoya ubwo imijinya irazamuka turamubwira tuti ni hahandi genda ufate imbunda natwe dufate imbunda nushaka duhera hano turwane
tukwereke ko icyo gisirikare tuzakibamo. General Dallaire abona turaterana amagambo azayiruka ati hari iki ati habaye iki turamusobanurira atoke ubwo ariko murumva ni mu kwa gatatu 94 murumva ko ibyo bateguraga nyine byarumvikanaga ku buryo n'abasirikare 600 baje muri CND aba extremist ba genocidaire bo babiteguraga bazi ko 600 bazabica umunsi umwe genocide gatangira bagakomeza bumvaga ko ari abantu RPA yagemuye yabagemuriye ikabigiza hafi kubera ko tuza gushaka aho abanyepolitiki n'abasirikare 600 bazaba warabibonaga ko aho bashaka gushyira RPA ari ahantu bazayimara baduhitiragamo mbura buturo wabona mbura buturo kuri kariya gasozi na ka Kigali ikari hejuru n'indi misozi ukabona ari kuzatumariraho wa bakongera bakaduhitiramo kami wabona aho iri wabona imisozi yikikije ukabona nayo ari kuzayitumariraho turwaniye CND cyane bayemera kuko abo twaganiraga nabo hano kuri CND hari bagosora hari colonel warije de warme colonel ndaza kumwibuka hari na barwarakabije na bagatsinzi bari bahari nabandi ariko kujya kwemera CND ni ukuvuga ngo bari bazi ko inkotanyi zije zikajya muri iriya batiment zikajya mu mashambure kuko yari nk'ihoteli zikajya mbese mu nzu noneho bakazaza bakazenguruka inzu cyangwa bakayitega mine bakayirimbura niko babyumvaga ku buryo umusirikare 600 bahageze mu gitondo of course barahageze bo bazunguruka CND barara bacukura imyobo mu gitondo bari bamaze kugera mu myobo yabo wawundi wavugiraga kuri radio witwa Kantano wa kuri radio Eritrema yaraje aje kureba inkotanyi arahagera aje kureba inyenzi we nta nubwo yavugaga inkotanyi yavugaga inyenzi yaraje ati ndashaka kureba abakuru b'inyenzi bamwereka ubundi General Karamba amugeza kwa General Kayonga aramureba amwereka imyobo ati imyobo muzayisubiza ku murindi ati muzayisubizayo mbese kubwe ni nkaho n'ubundi ntabwo twari twaje mu mishyikirano cyangwa se kuzuza gahunda yo kubana n'abandi mu gihugu arongera atararara ati mbega Habyarimana yaba ikigoryi ati zaraye zicukura bukeye ziri mu myobo ati ubuse zizahava kandi ubwo arabwira nde arabwira abakomanda bayoboye n'izo ngabo ubwo ariko nibikwereka ko ibyo twarimo byose abari bakomeye cyane muri system ya genocide ntabwo babyemeraga na gato ntabwo babyemeraga ibyo bavuga ngo Habyarimana indege Habyarimana yaraguye yagize gute genocide iratangira indege Habyarimana ijya kugwa abasirikare 600 buri ko byari bimeze bari bazengurutswe n'icyitwaga Kigali Weapons Free Area ni minwari yari yarazengurutse kandi kazenguruka RPA ntizenguruke FAR ikazenguruka RPA hariya kuri CND nyuma yayo hakaba amabariyeri atandukanye ya y'intera hamwe na za FAR kurinda ugera iyo ngiyo za Kanombe ariko Habyarimana ajya kujya rusha
cyangwa se ajya kujya Dar es Salaam birazwi yageze ku kibuga ageze ku kibuga ahamagara wari chef d'état major w'ingabo General Castel Bizimungu ahageze aramubwira ati injira mu ndege injira mu ndege undatse siniteguye ato yati ndakubwiye ngo injira ubundi nta hantu chef d'état major na president bagenda mu ndege imwe nta n'icyo Castel yajyaga gukora ariko yamukubise mu ndege aragiyana aramujyana ninako baje gupfana nagenda ubwo ariko hari hashize n'iminsi barimuye imiryango y'abasirikare yose guhera Masaka kurinda ugera Kabuga muri hose selectively ndetse n'igice cya Ndera muri ya selectively hagombaga kuba hatuwe n'imiryango y'abasirikare kandi abasirikare bose baturuka hamwe giciye Karago Gisenyi niho bari na Castel yabaga Ndera ariko muri iyo minsi Habyarimana ajya kugenda imiryango yabo barayihakuye hasigara abasirikare gusa ibyo byose rero byagaragazaga ko agomba kuba genocide byanze bikunze so RPA rero yisanze yonyine muri iyo setup ari igomba guhangana n'icyo kibazo ingabo z'amoko atatu Minwari yari ifite 2500 RPA yari ifite 12,000 effective force FAR yari ifite na gendarmerie hamwe 180 intera hamwe kuri buri karitsiye yose buri musozi wose buri hantu hose nta hatari intera hamwe nta nahamwe nta hantu nahamwe ku musozi wose hatari ntera hamwe narapiye ivi byumba mu birindiro byayo kurinda igere Kigali buri musozi wose habaga hari ntera hamwe kandi yari ifite amabwiriza yo kutarwana mu nzira kuko cyari kigamijwe cyane cyane ni ukuza gutabara hano kuri 600 no gutabara muri Kigali ariko casualties twagize nyinshi cyane niza abasirikare batemwe bari ku mirongo bava Miyove bazi Kigali batemerwa mu nzira kwa kunda abasirikare bagenda nijoro bari ku murongo gusa umuntu akaza n'umuhoro popo akagenda tema twapfushije abasirikare benshi cyane muri izo nzira zose ariko ahandi ho barahanganaga nyine bakarwana cyane nka force yaturutse byumba igacazanye na w'Imana imanuka za Rutare iza Gikomero Rubungo gutyo iyo ngiyo yaje ihangana n'intera hamwe ibihumbi ariko n'ibihumbi imisozi imanuka so iyo situation rero yari ni situation yari very challenging RPA yari yaratojwe ikintu kimwe yaratojwe liberation y'igihugu kuzubaka igihugu muri circumstances izo arizo zose gukubitana rero na genocide ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye ngo uhangane na genocide uhagarike genocide harimo babana bavukana n'abandi nkabo bakabera bari benshi cyane muri Kigali hano hari abana benshi bazaga agakubitana n'intumbi ziri fresh zuzuye aho ngaho ibyo byose yavugaga akabireba agakomeza muri wa murongo ntawute wo kuvuga ngo icyo twubaka icyo turwanira ni igihugu ariko abantu batazibeshye ni umuntu umwe gusa ntabwo ari benshi ni umuntu umwe gusa ni nyakubahwa perezida wa Repubulika wenyine washoboraga gutanga iyo order yo kuvuga ngo RPA igomba kudatezuka ku nshingano yayo yo kurwanira kubaka igihugu ko batagomba kuba nk'abariya bicanye naho ubundi abantu ni abantu ntabwo ari ibintu byoroshye cyane kandi byarumvikanaga byari ibihe bikomeye cyane ariko icyangombwa nuko hari hakenewe force nka RPA ishobora guhangana n'icyo kibazo
kandi kuri yo stage buriya kuri yo stage yo guhagarika genocide niho urwanda rwavuye niho rwari kugwa ni naho naho rwakiriye iriya critical stage yo guhagarika genocide fose nazivuze zari zihari ni minwari yakoraga iki minwari yari yizingiye hari ya kuri ntuza kuri stade amahoro yarubatse mifuka namasenge ngarizengurukije abantu bayihungiraho bamaze kuyihungiraho yewe natwagira mungu niho yahungiye ukokomo niho yagiye intera hamwe zirabatera zitera minwari yari hari y'aba Bangladesh bayambura intwaro intera hamwe zitangiye kwica abantu force yari muri CND niyo yahavuye iragenda irabatabara irabakiza ndetse natwagira mungu nibwo yavugaga ati nubwo munkijije bwose ntabwo nshaka kugumana n'inyenzi nimushyire muri minwari nyine bamushyira muri minwari ariko ababirigi bakoraga iki ababirigi bari bashinzwe kurinda kuri eto hari abantu bapfuye nibo bari bashinzwe kwarinda bateruye abantu babo baragenda ariko bataranagenda abasirikare babo bari barinze agata hariya mu Kiyovu uwitwa majoro Ntuyahaga uyu wavuye mu Bubiligi ejo bundi ubu ngubu bari mu Mutobo njye mubona kuri televiziyo agenda mu busitani bwa Mutobo areza agatuza Ntuyahaga yagiye hariya kwa agata aragenda afata ababirigi bari bahari abajyana imbere ya Kigali ahamagara abasirikare ati nimubice abasirikare bari bamaze kwica abantu benshi hariya ku buryo bari amasasu yari yabashiranye batangira kubasogota babatera ibyuma uko babatera ibyuma umuriyeto na warimo abakuriye ahamagara wari ukuriye ababirigi force y'ababirigi hano witwaga Colonel Martial akamubwira ati bariho baratwica dutabare ababirigi bari bafite za burende bari bafite imbunda zikomeye bimodoka niyo batayo yari hano mu mujyi inanirwa kujya gutabara bene wabo abo ngabo wabasaba iki ku banyarwanda wasaba iki ngo batabare abanyarwanda ntabwo bashobora abasirikare ba Habyarimana baragiye abantu yahaga bapakira andi masasu baraza barabica hariya muri ka Kigali iyo ni minwari washoboraga kwisaba iki cyo gihe abandi baje mu ntambara of course na abafaransa baje muri zone turquoise nko mu matariki 26 z'ukwa gatandatu ariko ubwo bagiye kuza resolution yabashyiragaho ya UN ngira ngo yagiye kuri 22 z'ukwa gatandatu kuri 26 bari bageze hano ni ukuvuga ko bagiye gusaba resolution ya UN bari mu kirere baje icyari kibazanye n'iki ni ugutabara XFR kuyibuza guhunga objective kwari ukongera gusubira muri Kigali no gukomeza genocide ariko ntibari kubishobora kuko aho bakubitaniye na RPA ibutare bava Gikongoro rwinjira mu mujyi wa Butare ikibatsi cya mbere cy'amasasu cyaberetse ko RPA atari force bari mu Rwanda abandi baturutse Kibuye binjira Gitarama ku rutare Rwanda ba aho bakubitaniye na RPA mu minota 20 kampani ya RPA ikabasaraundinga ikabambura intwaro kamanda kabaza perezida akabubwira ati zibasubize yazibasubiza bakiruka bakagenda bakajya kwica abantu mu bisesero barabibonye ko kurwara na RPA bitari bushoboke ni nayo mpamvu mu kwezi kumwe bari bazinze imizigo yabo ahubwo bakajya gutegura noneho neza genocide ku mupaka wa Congo aho impunzi zari zahungiye no gutwara abaturage urumva abaturage b'abaturage navugaga bakenesheje bagatindihaza mu mutwe no mu bukene ku buryo kubashumura byoroshye cyane no kubakohokana ngo babatware muri Congo ni ibintu byari byoroshye kubera ko abafaransa muri doctrine yabo aho barwanye Cambodia aho barwanye Algeria iyo banishwaga batwara abaturage bose bakabatwara bakabajyana ariko kwari ukuvuga ngo bagende
bategurwe bazagaruke bakora genocide irangira mbese kuri ideology y'abajenoside nta option yo kubana yari hari y'abanyarwanda kubana ntabwo byashobokaga ntabwo byakundaga ni ibintu batashoboraga kumva kubera ko hari hakurya muri Kongo buriya guhera Kamanyura Kansayo Gatana Bugunga Kibumba Katare Gahindo Gashusha ziriya nkambi zose zagiye ku mupaka na ex-fari yose n'ibikoresho byayo n'amabutu bari bafite ubafasha n'abafaransa noneho baje bagatangira neza training no gutanga ibikoresho buriya the strategy kwari ukuvuga ngo barahera mu majyepfo bagere Rubavu bakore extended y'intwaro abantu ni benshi cyane bari armed baze bica ndetse icyo gihe baravugaga uko twabikurikiranaga baravugaga ngo n'umuhutu wasigaye mu Rwanda ngo nawe ni inyenzi so ngo n'ukwinjira twese tugenda twica tukageza ku mupaka wa Tanzania so ariko nkuko mwabyumvise Kabera bivuga amen aho batsindiwe naho ngaho ni ideology ntabwo wafata ingabo ngo zirwe zica zijya kwica inzira karengana ziri ku misozi ya Kanzenze ngo wongere urwane na RPA ni ibintu bitandukanye so ideology rero imeze gutyo n'ingufu nyinshi cyane bari bafite ntabwo yashoboraga gutsinda ideology y'abantu bashaka kubaka igihugu itariki ya kane kwa karindwi genocide irangiye twisanze dufite abasirikare baba ex-fari batagira ingano benshi cyane umunsi wa mbere bari nka 800 bagiye gucaho iminsi ine bamaze kuba 1500 abo ni abasirikare bari kuri urwo ruhande nyine rw'abicanyi ariko benshi babuze uko bagenda muri ya ropo tactique bakoze ngo yo kuva mu mujyi bakagenda nijoro itariki ya kane ariko iyo niyo test ya mbere ikomeye RPF yanyuzemo gufata abo basirikare bose 500 1500 ndibuka abitwa abandi ibwami Colonel Ndibwami uwo ni igihe wamwikuriye muri parafo kimisagara yambaye ibituraka suti by'umutuku urumva bamaze kwica abantu arahunza abuza aho ajya muri parafo arasangayo abo yicaga bihishe bati dore Colonel ari hano tumukurayo araza ntabwo hashize kabiri yagiye gakwamara iminsi mike agaruka ari chef d'état major wa gendarmerie aradutegeka aratuyobora turayoboka iyo period iyo ngiyo nizo actions zigaragaza ko byanze bikubuze nyuma ya genocide u Rwanda rugomba kubakwa niyo ya determinize ko u Rwanda rubaho cyangwa rutabaho iyo period y'izo ntumbi muri uyu mujyi wose ibisiga by'isi yose wakwibaza ko ibisiga by'isi yose byose byakomvageze ku Rwanda bya bindi bigira ibintu zahana imbwa zose zitagaburirwaga zabaga mu bipangu zose nicyo kintu cyari kibyushye muri uyu mujyi ndibuka nko ku munsi wa kane duhagaritse genocide umunsi wa kane His Excellency yaraduhamagaye atubwira gukora operation yo gukura imbwa muri uyu mujyi gukura imbwa nyinshi cyane zasaze zirya abantu ariko zibyibushye kubi cyane kimwe n'ijambo so iyo situation rero kuba twarayivuyemo RPA ntibe tested kuri wa murongo wayo wo kubaka igihugu RPF igakomeza ni ikintu abantu bakwiye kujya bazirikana buri munsi kuko iyo ni stage yaho igihugu cyacu cyashoboraga kugwa kikazimira completely kigasibama ariko icyiza ni uko twari dufite ubuyobozi bureba kure busobanutse n'ibigeragezo byose bishoboka bukabirenga
mukabirenga ubu rero ikibazo Rwanda rufite nuko ba genocide yarabaye noneho hakaba ningenga bitekerezo ya genocide kuko ntishobora kurangira igomba izagumaho izagumaho kubera ko nabayikoze noneho nabana batayikoze bavuka hari abavuka bafite n'ubukana bwayo abo mwumva ba Jambo News babiburayi ni generation yiza cyane ifite amashuri kuko bo bigiye burayi barize ariko iyo urebye ibyo bandika ntingenga bitekerezo nuko uvuga ko nubwo ari bakeye nubundi ingenga bitekerezo yatangiwe n'abantu bakeya za 57 59 bari intiti nkeya cyane ariko irakura igihugu cyariyubatse cyubatse institutions ziri resilient kuri genocide na genocide ideology ariko iyo mushishoze neza mukareba aba revisionists n'abahakanyi n'abaki byose iyo bavuga ngo freedom of open space political space iyo bavuga political space nta kindi baba bavuga ngo nimutange space yaho n'abavuga n'abajenosideri bashobora kwinjirira nicyo bivuze niyo mpamvu ubona ukabona nka ingabire bavuga bati ingabire hero umugore wagize gutya nuko bazi ko nicyahagarariye iyo bavuga ngo freedom of press babashaka ko n'ufite ingenga bitekerezo genocide nawe nyina habwa uruhare akavuga so muri management ya politics z'u Rwanda rero intambara yo kugadinga society nyarwanda na institutions zayo kudatanga icyuho cyaho genocide yinjirira ni ibintu tuzahora turwana umunsi ku munsi ntabwo ari ibintu byoroshye cyane ikiza nuko iyo abantu bari bankrupt politically ideologically biranga bikabakurikirana ntaho bagera nta na hamwe bagera nk'ubu ibyitwa ngo ni FDLR buriya FDLR yari ifite imbaraga zitagira ingano imbaraga nyinshi cyane aho yahereye iri ariri 94 ikaza kuba FDLR muri za 1978 buriya yari ifite imbaraga zikomeye cyane nta nubwo yanganaga na RPA mu mibare kubera ko uko bageze Kongo barari kurutinze bagira abantu benshi cyane bari bafite brigades benshi cyane ikivu cyose bari baragifasha bakora icyo bashaka ariko ubundi wababaza aho bari ngo bahakubwire okay RPA yagiye kuvayo RDF yagiye kuva muri Kongo irishuwa ko abisizeyo ntacyo bakora ku Rwanda ntacyo bazahungabanya ku mutekano w'u Rwanda ariko naho iviriye yo ubwabo kubera ideological bankruptcy ya yindi n'ubundi yatumye bajya muri genocide barirya ubwabo yabanje kuba ari FDLR rimwe igeze aho ngaho icikamo ibice bibiri kimwe kiyita abakiga kigumana na mudacumura n'uwitwa ntahunguka Pacific ikindi cy'uwitwa Rumbago irategeka kiyita abanyenduka barabanje bamara imyaka ibiri muri Eastern Congo muri za Masisi barwana buriya muri imyaka yose twe twarebaga filimu ya FDLR irwana hagati yayo bararwana ngo nabakiga n'abanyenduka bamwe bati mwadutangiye ubutegetsi bati twa nimwe mwatanze ubutegetsi mwadukuyeho muri kudeta murategeka inyenzi zibakuraho nimwebwe mwazambije ibintu n'abandi batuku bararwana muri Masisi ukibaza uri butsinde icyo ari butware uri butsinde muri Masisi aratwara iki aratwara Masisi aratwara u Rwanda bikakuyobera
ariko ubwo ni bankrupse ya ideology za divisionism kuko ari ya ideology hari nta mututsu hariho ku dividinga noneho nibyo navugaga nti ushatse kigutandukanya hariho hose niba ariyo mitekerezo yawe urahakibona urumva ni imyaka 25 basanze ko ikibatandukanya ari ubugenduga n'ubukiga idono icyo bivuze so bamwe bati turagenda tujye mu majyepfo tuzaturuke za Nyungwe mu Burundi abandi bati natwe turaguma mu majyaruguru tuzaturuka hangaha ariko ntabwo bishoboka ni ibintu bidashoboka kubera ko icyo barwanira kiri totally wrong ntabwo waburwanira amacakubiri urwanira genocide ideology ngo uzagire ahugera kandi aricyo nubundi cyatumye batsindwa u Rwanda nk'igihugu nubundi cyabayeho kikiyubaka ntikiremekanywe nk'ibindi bihugu byaremekanyijwe gihuriye kuri culture imwe language values ingabo zimwe z'abanyarwanda bose zihuriyeho nicyo cyogene cyafasha u Rwanda ikindi cyo kuzana amacakubiri ntaho cyajyana u Rwanda na gato kandi nta wabyungukiramo nta n'umwe nta beneficiary n'umwe wabigiramo inyungu so iyo twibuka rero dukwiye kujya twibuka ariko tukanibuka ko hari abacu bapfuye hari igihugu cyarapfuye completely ariko hari n'imbaraga zihari mu banyarwanda zitapfuye nkuko His Excellency yavuze ati the spirit of Rwanda has never died ntabwo yapfuye niyo mpamvu mu gihe gito imyaka 25 ushobora kubona abantu bahagaze barasurvivinze ahubwo ukanabamaniginga nkaho ari abantu batahuye n'ikibazo immediately mu mitima yabo utahareba utazi ibikomere bafite ukamusubjectinga kuri demands ukademandinga ko aperforminga nkaho ari umuntu utahuye n'ikibazo ntabwo byoroshye kuko twetwara bibonaga muje muri balleting igihugu muhagaricezo n'urside musanze abana bafite imiryango yabo yarashize barabibona umwana akakubwira ati sigaye ngenyine uti ntera hamwe ziracyahari komeza ukajya Kongo imyaka ingahe akarwana kandi azingo ni usigaye wenyine kandi ukamudemandingaho discipline ukanamudemandingaho kwitanga kandi akabikora ndibaza ko ibyo bintu nubwo Rwanda rwagize aya mahano n'iki byose ariko hari ikintu gikomeye cyane kiremereye tutajya dutahura neza kiri mu banyarwanda muri kamere yabo mu mutima wabo gikomeye cyane ari nacyo cyaserivise iki gihugu ari nacyo abantu bakomeza bakubakiraho kubaka iki gihugu cyacu niyo umva narekiraho rero mbifuriza gukomera no gukomeza kwibuka cyane kwibuka kuduha imbaraga zo gukomeza kubaka igihugu cyacu murakoze.